Ikaze bakunzi ba YouTube channel yacu Shuri ni Thompson nk'ibisanzwe. Kuri uyu munsi tugiye kwiga isomo bita Reception Antenna and Signal Distribution Equipment Assembling and Installation. Ni uburyo ki bashobora kwestaramo amantena zana sinyali hano iwacu mu rugo, urugero nko ku madekoderi yacu ya StarTime, Azam, Canal, DSTV n'andi dutunze, ndetse n'uburyo ki sinyali ikwirakwizwa ndetse na ekipoma kandi bifashisha restara. Ndagira ngo muze gucikwa n'isomo ry'uyu munsi, ntucikwe. Umunyeshuri wese cyangwa umuntu wari wese uzakurikirana isomo narisoza azafite ubumenyi, ubushobozi ndetse n'imyitwarire hamwe yamufasha kubasha kwestara reception antenna yari yose, kuyiteranya, kuyihuza, kuyizamura ndetse no kuyifixa neza ikwiye kuba yajya nta kibazo agize, ndetse akamenya no kuba yabasha kuzitandukanya. Kuri ubu ushobora kwibaza uti antenna ni iki? Antenna ni igikoresho gifasha kwakira ndetse no kohereza sinyale mu itumanaho muri rusange. Ushobora kwibaza uti amoko ya antenne nangahe? Kuri ubu tugiye kurebera hamwe amoko abiri ya antenne, hariyo bita Yagi antenna niyo bita parabolic antenna. Yagi antenna ni ubwoko bwa antenne bwakira sinyale iturutse ku munara uteye ku butaka. Nk'urugero nk'izi antenne z'udushami dukunda kubona ku mazu y'abantu, zishobora kwakira sinyale bitewe n'aho umuntu atuye. Niba uri Muhanga ushobora gukoresha sinyale iturutse ku munara uri Jari, cyangwa se ugakoresha sinyale iturutse ku munara uri Huye. Niba uri ahandi bitewe n'aho utuye hirya no hino mu gihugu, habagiye hari iminara ifasha abayikoresha cyangwa se abakoresha Yagi antenna. Ni ukuvuga mu bwoko bwa antenne bukoresha sinyali ituruka ku munara cyangwa se kuri tower iteye ku butaka. Mu gihe parabolic antenna ni ubwoko bwa antenne yakira sinyali iturutse kuri satellite ako kanya. Urugero hari amantene y'amasani dukunda kubona, hari Canal, Azam, DSTV, Kwese, StarTime ndetse n'andi menshi atandukanye. Ari yose ari amasani yabo akoresha sinyali iturutse kuri satellite, niyo mpamvu bayita parabolic antenna. Iyo umaze kumenya amoko y'amantene, hakurikiraho kumenya assembling na disassembling. Assembling ni gufata igikoresho cyari kikigurwa ari gishyashya ukagiterateranya y'amapiece menshi ukayavanamo ekipoma imwe. Mu gihe disassembling ni igihe ufata cya gikoresho cyari gisanzwe giteye cyangwa se giteranye ukagivanamo, ukagihambura hakavamo amapiece menshi. Iyo umaze kurebera hamwe ayo moko y'amantene, hakurikiraho procedure cyangwa se ibyifashishwa kugira ngo uyiteranye mu gihe ugiye gukora installation yawe. Itegeko rya mbere cyangwa ibwiriza rya mbere ugendera kuri manufacturer instruction cyangwa se amabwiriza y'uwakoze iyo device cyangwa se iyi antenne ugiye guteranya. Ikindi ukurikiza procedure ugenda par étape nkuko turabirebera hamwe mu mashusho yacu. Ikaze mu ishuri ryacu ry'uyu munsi, ni ishuri nk'ibisanzwe. Kuri uyu munsi tugiye kwigira hamwe reception antenna and signal distribution. Iryo somo ryacu ry'uyu munsi ndagusaba muze kujya kure ko tugiye kurebera hamwe ibyo twifashisha byose kugira tubashe kwinstalla antenne parabolique, niko benshi muyizi. No kuvuga antenne parabolique ni mureba hano hakuno, ibigizwe n'ibice bigiye bitandukanye. Turaza kureba ibikoresho, tools, materials na equipment twifashisha tugira ngo dukore installation yacu neza kandi mu gihe gito. Stay in touch. Bimwe mu bikoresho dukenera dukoresha, ikibanze no kumenya ibiri consumable materials, bimwe ukoresha bigashira, na tools ni imwe gufasha gufunga no gufungura. Equipment ya mbere twifashisha hari ya decoder yacu tuba turi gukoresha ubwayo, ndetse n'akamureba hano bakita satellite finder. Ni akamashini kagufasha kubona signal mu gihe uri gushaka wamaze gukora installation yawe muri rusange. Ikindi twifashisha kigaragara hano harimo ino cable, harimo iyi isolated tape, harimo kandi nizi cable tie. Ni bigufasha kugira gute kuba wakinstalla neza kandi bikagufasha kurangiza akazi kawe neza nta kibazo. Birani biri consumable, ni bikoreshwa bigashira. Muri tools dukoresha kuri uyu munsi wa none haraza kuba harimo cutting pliers zigufasha gukata no gutunganya neza umugozi, kandi haraza kuba harimo spanners, ndetse ikindi dufite hano turaza kwifashisha haraza kuba harimo screw driver. Iyo uri guhuza cyangwa guteranya isahani yawe, ukora ibishoboka byose kugira ngo buri visi yose cyangwa buri screw yose ijye mu mwanya wayo, kandi ugakora ku buryo uyikomeza kugira ngo wirinde ikibazo icyo ari cyo cyose gishobora kubaho ugasanga irafungutse bigateza ibura rya sinyali cyangwa se ikaba yagira ibindi yangiza.
niyo mpamvu umuntu agomba kwitwararika ugateranya witonze buri kintu cyose byaba ngombwa ukifashisha kataloge yawe. Biba ari ingenzi cyane gutunganya konegiteri n'umugozi kugira ngo wirinde ko habaho short circuit cyangwa se guhura kw'insinga zombi, bityo bigatuma sinyare yawe yangirika cyangwa se uyibura muri rusange. tunoze twifashisha ino mashini yacu bayita satellite finder. Icyo ukora urasetinga ugashyiramo frequency. Iyo ari kanari nk'uko ubona kuri screen yawe ushyiramo izo frequency, iyo ni polarite, iyo ni symbole yayo. Iyo ari Azam same thing, nizo ngizo ushyiramo nk'uko ubona kuri screen yawe. DSTV ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye na StarTime nk'uko mubibona kuri uyu munsi. Kuri uyu munsi iyo tugiye kwensitara rero ni StarTime, ariko none nkwibutsa ikindi kintu cy'ingenzi, ntago isahani ariyo umuntu agenderaho. Isahani niyo yaba ari Azam cyangwa ari ya Canal cyangwa ari ya StarTime, ushobora kwifatiraho signal ya decoder iyo ari yo yose. Icy'ingenzi ni angle ukoresha uri gufata iyo signal yawe. Stay in touch. Nk'uko twabigarutseho kenshi, iyo uri kuzamura antene yawe uba ugomba kwirinda, kuko icy'ingenzi aba ari ukurinda ubuzima bwawe kugira ngo ibyo ubasha gukora byose ubashe kubigeraho neza. Niyo mpamvu mu gihe uzamura antene yawe uba ugomba kwitonda. Nk'uko mubibona tumaze gutera itiyo yacu. Iyo tumaze gutera itiyo yacu twamaze guhuza antene n'umugozi, nta kindi dukora ni ukuzana isahani yacu tukayiterekaho twitonze, ahasigaye hagatangira uburyo bwo gushaka sinyare. Nta bundi buryo bashakamo sinyare, ni ukuzamura muri cya cyerekezo iburengerazuba. Niba ari StarTime tugiye gukora nk'uko twabigarutseho, ni ukuzamura witonze ukamanura witonze muri ya angle hagati ya 70 na 90 ushakira aho hagati. Ku masahani yacu nyuma yo gushyiraho uriya mugozi kuri satellite finder, ya mashini igufasha kureba sinyare, ujya muri RNB, ni iryo jisho ureba baryita low noise breaker, no kuvuga igabanya gusatira cyangwa se kwangirika kwa sinyare yacu. Niyo iyobora neza sinyare yacu ivuye kuri satellite bitewe no kuba wayifashe, bitewe na angle uba uri gufatiraho. Nk'uko ubibona isahani yacu tumaze kuyiterekaho, sinyare tumaze kuyifata. Hari ibintu bitatu by'ingenzi ugomba kwibandaho kugira ngo ubashe kubona sinyare imeze neza. Icya mbere ni iti biteye neza. Icya kabiri no kumenya ko antene parabolique zose zifatira mu burengerazuba, uretse antene parabolique ya DSTV kugeza ubu muzikorera mu Rwanda niyo ifatira iburasirazuba. Iyi uko ubibona angle twafatiyeho ni angle hafi ya 70 satira 70-80 gutyo, biterwa no kwitibo wayiteye. Hasi yaho antene parabolique uzabona ireba hasi cyangwa imanitseho gato cyane, iyi aba ari Canal iteka hano iwacu. DSTV nkuko nabivuze ifatira iburasirazuba, mu gihe izindi zose ziba zikorera iburengerazuba, mu aho Azam na StarTime kwese n'izindi nizo bifatira kuri angle izamutse iri hagati ya 85 cyangwa 70 kuzamura aho hagati. Stay in touch. Ubu tugiye kujyana umugozi wacu mu nzu turebe ko amashene yacu atagira gufunguka. Hari ubwo ushobora gukenera kwinstara antene parabolique yawe ariko ukaba udafite satellite finder. Hari uburyo ushobora gukoresha, nta kindi usohora televiziyo yawe aho ushobora kuyireba uri hejuru, asigaye ukajya muri signal status ukareba hari signal quality na signal strength, then signal quality, uko ushakisha iyo izamutse ugafungira isahani yawe aho ngaho. Uko mubibona umugozi wacu tuvuye hejuru, tumaze kuwushyira kuri decoder yacu, uwushyira ahanditse RNB in. Hano handi yabasigaye naho ushobora gushyira RF antena igiye gukoresha Yagi antena. Uburyo gikurikira nta kindi ni ugusetinga neza muri televiziyo yacu kuburyo amashusho aboneka neza. Ikindi tugakora estetike y'umugozi wacu, tukawushyiraho amakebo tie cyangwa se amatashi kugira ngo utagenda utega abantu, ku buryo nk'umutekinisiye w'umunyamwuga uba ugomba gukora ibishoboka byose, ibyo ukora byose ugashyiramo estetike. Reka turebe uko bigaragara ko amashusho aboneka. Ikindi ukibutsa ko umukiriya iteka agomba kurinda ibikoresho bye, akabirinda yaba ivumbi cyangwa se ibyo ari byose ushobora gutuma device cyangwa decoder igira ikibazo. Uko mubibona iyi televiziyo y'u Rwanda amashusho atangiye
kugeraho n'andi aragenda afunguka uko igihe kigera gihita akonoma uko igenda ifunguka. See you. Mwakoze kubana natwe mu isomo ry'uyu munsi. Tuzongera guhura ubutaha turebera hamwe uburyo Yagi antena ikora, ibice biyigize, uko bayasemblinga n'ibindi bitandukanye. Ibisanzwe kugira ngo ubashe gukurikirana amakuru yacu, kanda kuri subscribe kugira ngo uzabe uwa mbere ku isomo ryacu ry'ubutaha. None kanda ku nzogera kugira ngo uzahite ubona notification kugira ko twa-uploadinze irindi somo. Hari ikibazo wagize kuri topic twaganiriye uyu munsi cyangwa se icyifuzo cyangwa igitekerezo, wajya muri comment tukazagusubiza. Aho ubutaha.